Aya ni amakosa bakoze muri Squid Game, gutinyuka bakazanamo abakinnyi b'ibyamamare b'Abanyamerika ngo baze bakine muri Squid Game iyi season ya gatatu. None iyi season ya gatatu, nubwo muri kureba yitangiye bari kutwereka uyu mugabo witwa Jihuni cyangwa se Gihuni ari muri cercueil, uyu mugabo yaba yapfuye. Ariko hari amakuru nanone ari kugenda avugwa cyangwa se avugwa n'abantu benshi, avuga ko muri Squid Game ko bazanyemo nanone, bazanyemo iki? Bazanyemo abandi bakinnyi 12 bashya. Ni bande abo bakinnyi? Ndaje mbakwereke muri iyi video nanone. Ariko none bari kutubwira ngo ya mikino mwajyaga mubona muri Squid Game yahindutse. Niko amakuru ari kugenda akwirakwizwa hirya no hino ku isi. Ariko nanone ngo hari abakinnyi babiri b'Abanyamerika batari kwemeranywaho n'Abanyakoreya ubwabo, bavuga ati: "Abakinnyi ntibavemo bajye kutwicira umukino wacu." Reka nguhereze amakuru arambuye kuri Squid Game cyangwa se iyi season mwakunze muri benshi cyangwa se mutegereje muri benshi. N'ejo bundi kuri 27 Nzeri duhita dutangira kuyireba, kuko ifite ibice bitandatu paka finale, kuko nta yindi season izigera isohoka. Ubu abantu bavuga ngo ubwo niya kangahe izasohoka? Oya, nta yindi izigera isohoka usibye iyi ngiyi. Ibi byose nibyo mwagiye mureba, ariko reka nkwereke ibyo utigeze ubona cyangwa se ibyo utigeze wumva kuri Squid Game mugiye kuza muri season ya gatatu. Reka batwereke, batubwira ngo nubwo mwabonye iriya mikino bakinaga mu gice muri season ya mbere n'iya kabiri, biriya byose ngo byari imikino, biriya byose nyine ngo nta mukino wa sérieux urimo wa nyawo. Ngo nubwo bayisohoye ngo abantu bakavuga ngo ya ngo ari mu bwicanyi ndengakamere, nibwo bahise bavuga aba director bati: "Tubereke ibyo bita ubwicanyi ndengakamere." None niyo mpamvu iyi season muri Amerika bavuze ati: "Iyi season twe ntabwo tuzigera tuyerekana." Ati biriya bintu bagomba kubihinda, kuko iyi season ubundi yari yasohoka mu kwa gatandatu, biba ngombwa ko begeze mu kwa gatanu, biba ngombwa ko begeze imbere. Baravuga ati: "Nta kibazo, season ya gatatu reka izasohoke mu mezi ari imbere." Ubu ngubu ngira ngo kuri 27 iyi season igiye kuzasohoka, 27 Nzeri igiye kuzasohoka iyi season. Ngo bitewe n'ubwicanyi ndengakamere burimo, abana bato bari gukomeza kubihanganisha, babwira ati: "Season turabizi mwarayikunze, ariko ntimuyirebe, byarangiye." Nanone hari ikintu ngiye kuba nakubwira utigeze umenya kuri iyi season. Iyi season izagira ibice bitandatu, sinzi ni muri kubyumva neza cyane. Izagira episode 6, finale. Nyuma y'ibyo byose nta yindi izigera isohoka. Nubwo ibi byose mwabibonye, mukabona biriya byose byabaga iriya mikino yabaga, imikino yahindutse. Muri Squid Game haje ikindi gipupe, cyangwa se ngo cya gipupe mwabonaga cyarimbaga kigahindukira abantu bakiruka, cyangwa se cyahagarara kimaze guhindukira ntagire unyeganyega, biriya bintu byose babivanyemo. Haje ikindi gipupe cy'icyicanyi, ndetse cyaje kiri gutanga indi mikino idasanzwe. Iyo mikino idasanzwe ni iyi: ni muri kureba kwa kundi kera twakinaga uturere cyangwa twakinaga umupira nta jezi dufite, bakavuga ngo bamwe bariyambura hejuru, abandi barambara hejuru kugira ngo tumenye kwitandukanya. None ngo hano iki gipupe, cyangwa se ngo hari imashini iri gutanga imipira iyo mipira, umuntu uri gukoresha umupira, iyo mipira itandukanyijwe n'iki? N'amabara. Aba VIP bari bakomeje gutanga igiciro, ndetse bakubye inshuro 5 amafaranga bari barashese. Ntabwo ari amafaranga rero ngo ari muzoya, amafaranga ngo bayakubye inshuro 5. Ariko niko amakuru ari kugenda atangaza n'abafana bo mo imbere ba Netflix, niyo makuru ari kugenda batangaza. Ntabwo ari Netflix yo iyatangaje. Ariko nanone ngo iyo mipira, ngo uri kwambara umupira urugero w'ubururu, iri kugenda itanga imipira ifite amabara atandukanye. Nimba urugero abafashe imipira y'ubururu, abafashe imipira y'icyatsi, ubwo ayo ni amatsinda, mwahise mwiseparamo amatsinda ye. Ariko nanone ngo hari umukino uteye ubwoba ngo babashe kuba hagaragaramo, kuko abantu bari kubabwira ati: "Uwo mukino ntimukore ikosa ryo kuba mwawusohora iyi season." Uwo mukino urimo, uwo mukino ni uwuhe? Wo komeza unkurikirane, ndaje nkukubwire. Ariko nanone nubwo ibi byose biri kuba, ngo irindi kosa babashe kuhakora muri Squid Game ni uko batinyutse bakazanamo cyangwa se bakumvikanishamo amajwi y'akana k'agahinja. Abantu bakibaza ibibazo byinshi cyane, bavuga ati: "Aka gahinja ni akandi?" Nubwo muri kureba Gihuni cyangwa se Gihuni ari hakuno bamuziritse ku ipingu, uyu ari we wigeraga na Juwa, nk'uko yari mu expert muri ibi bintu cyangwa se afite ubunararibonye muri iyi Squid Game, baje kuba bamuzirika kubera iki? Abari kubyibuka neza cyane, muri season ya kabiri uyu mugabo Gihuni, abakire bari barakaye, bavuga ati: "Uyu muginga ari kwangiriza umukino." Abakire benshi bari kuvuga ati: "Uyu muginga ari kwangiza umukino." Impamvu yawangirije ni ukubera ko cyagiye ubwo ari kuyobora abantu, bari kugerageza kubabwira ati: "Njyewe byose ndabizi, muhagarare." Ati abandi nibo abantu bagahagarara, akababwira ati: "Umva, mugomba kugenda ku mategeko yanjye." Kuko nubwo niko abwira ibi byose, erega hano narahakinnye. Inshuti ze zari zumiwe, bavuga ati: "Umugingara." Abantu bakababwira ati ngo mwiruke, bagera imbere akababwira ati: "Muhagarare." Awe akavuga yateye umugongo kugira ngo isura ye itaza kuba yagaragara. Iki gipupe muri kureba bakivanyemo, ngo babonaga ngo gikinisha imikino ngo ya kiboyi, ngo ntabwo ngo cyo kizi gutanga ibihano cyangwa se gutanga imikino igoye cyane. Iki gipupe muri kureba bagisimbuye, ntabwo kuko uri abantu bajyaga baza ngiruka ngo garuka, biriya bintu byavuyeho, ntabwo birongera kugaruka. Nubwo abantu bari bapinze Gihuri, nawe agahita yiruka akabajya imbere akavuga ati: "Reka mbereke uko ibintu bikorwa." Abantu bapinze bavuga ati ibi byose. Aba impamvu Gihuni muri kureba bamufunze, muri kureba muri season ya kabiri, abantu bose bari bacyuzuye, biri gutangira bakimara kugera kwa kiriya gipupe, uri kureba ko nta muntu n'umwe wari wamaze gupfa. Kugeza ubwo wa mukobwa uruyuki rwabashije kuba rwamwurira, biza kurangira mukobwa murashingira ngo ibyo murabyibuka. Uyu murasita nawe yarabibonye, aravuga ati: "Bya bintu kumbe ni sérieux." Wa mumama wabuze umwana w'umukobwa nawe agiye abuze umwana w'umukobwa, apfishije umukobwa. Ntabwo ndi kubyuka neza cyane, wareraga akana k'agakobwa. Ntabwo ndi kwibuka iriya story neza cyane. Ndetse abangaba se byabagize ingaruka, bari abantu bakirisha iyo mikino. Ese koko ko Gihuni cyangwa se Jihuni ko duheruka aje kuba yagaruka muri season ya kabiri kugira ngo yemere ahagarike umukino, uyu mukino ko turi kureba umurenze cyane, ko abantu imeneka ry'amaraso y'abantu ko rikomeje kwiyongera, uyu mukino azahagarika? Wa mugabo nanone hajya uyu niwe bita Iniha, niwe Iniha ufite mukuru we ukinisha iriya mikino, ariwe frontline commander. Uyu mukino, uyu mupolisi, ese bizarangira avumbuye iki kirwa? Nanone niko bari kutwereka imirambo y'abantu bagikomeje kuyisuganya cyangwa se kuyikusanyiriza ahantu hamwe ngo bajye kuyitwika, bamaze kwikuramo ibice by'abantu. Ese Gihuni ibi byose yaba yabivumbuye? Ibi byose ndaje nibyo ugiye kuba wareba. Ariko nanone ni abahe bakinnyi b'Abanyamerika baba hatari batatu bahisemo ngo bakine muri season, ko turi kuvuga ngo ni amakosa bakoze? Ese urwo ruhinja rwaturutse he? Iki gipupe muri kureba nicyo cyaje noneho muri season, muri kureba ko gitandukanye na cya kindi cyo cyari cya kindi cyo ni cya kindi mwana kuri cya giti. Ariko iki gipupe muri kureba ngo cyo ni icya danger, ntabwo kimeze nka bya bipupe. Ariko turi kureba ari uwo batunze imbunda, avuga ati: "Woge imbere, hari ibyo tugiye kukwereka." Nawe ahita yigaranzura umuntu. Ese Gihuni cyangwa se Jihuni azigaranzura frontline commander? Ese bizagenda bite? Turabona abarinzi babongere. Ariko nanone nubwo muri kureba hari abanyakuba benshi cyane bakiriswe ngo baze bakine muri season. Ni bande baje kureba baje gukina muri season? Ndaje mbakwereke. Bakira abakinnyi bashya 12. Ibyo ndi kukubwira mbihagazeho, bakira abakinnyi bashya 12. Uyu bamuzanye kuri bavuga ati: "Niwe nimero iyi n'iyi." Ati: "Ibyawe byarangiye." Batwereka bamwe mu bakinnyi mwagiye mureba cyangwa se mwagiye mukundamo muri season. Aba ngaba bose muri kugenda mureba, ba Jihuni muri kureba n'ubundi na niko yakinye yitwa. Uyu wo bita Rinjanga Joy n'ubundi yitwa Jihuni, nubwo bavuga ngo ni Gihuni, abareba izisobanuye sinzi. Noneho bakatwereka ntabwo ari bo bonyine, ni benshi bayigarutsemo. Ka gakobwa ka Kimu Jani Hui, Kimu Jani Hi, uyu mukobwa n'ubundi ni umuhanzi, hagiye yitwa Yuri, ntabwo ndi kubyuka, ariko aririmba muri timu nzi yo bitaga nimba ari K-pop yo muri Korea. Ari abakobwa bagera muri batandatu, ntabwo ndi kubyibuka, batanu, batandatu, barindwi, ntabwo ndi kubyibuka gutya. Ariko uyu mukobwa ni umuhanzikazi n'ubundi, afite indirimbo yo bita Grass, niyo bita Love. Shh, gutyo nyine mbivuze. Izo filime, izo ndirimbo ni nziza, wajya kuzireba. Wa mukobwa wakinye twite, izo ndirimbo ni nziza, wajya kuzireba. None bakatwereka nanone uwo bita Kanga Hai Nur azayigarukamo. Aba bantu bose ndaje mbereke imyaka bafite n'amafaranga bahembwe, ndetse n'abakinnyi bashya bagiye gufata, n'abakinnyi abakinnyi bashya nyine bagiye kurukita, bagiye kwikinamo. Abasigayemo ni abahe? Abemeye guhita bakinamo agace gato bakabica, bagahita bavamo bitewe n'amafaranga iyi filime yinjiza. Hari abari kuvuga ati: "Muri kudemba amafaranga make, twe turakiramo gake, tubasezera, duhite twigendera, turapfa ku munsi wa mbere." Ariko abadirekita bari ku ruhande bari kuvuga ati: "Ya mikino mwajyaga mureba, ibintu byahinduye isura." Ati: "Ni muri kubyibuka neza cyane, abantu nibo bayitishagamo ngo umukino ukomeze, abandi ngo uhagarare, bikaza kurangira abemeye ibintu byinshi nubwo bashamiranaga ari ukuvuga ngo umukino ngo ukomeze." Barababwira ati, uyu director aravuga ati: "Biriya bintu Amerika iri kuvuga ngo twarengere, cyangwa se leta zimwe na zimwe ari kuvuga ngo twarengereye muri iyi mikino, biriya bintu ni ukwibeshyera cyane." Ati: "None se nta filime mwagiye mureba izo bita za Spartacus? Ntazo mwigeze mureba za Spartans cyangwa na za Barbarians cyangwa se za Vikings? Harimo ubwicanyi ndengakamere." Se iyacu rero ifite ubwicanyi ndengakamere. Umu editor waba ari kuvuga ati: "Ibyo twakoze, twe twahinduye imikino, nubwo uriya mukino wa gatatu abantu bawutinya. Umukino wa gatatu ni uwuhe?" Ati: "Muri iyi mikino harimo umukino umeze nka chess cyangwa se umeze nka dame. Uwo mukino ngo niwo abantu benshi ngo bazaba babasha kuba wabicisha cyane." Ngo hari n'undi mukino no uteye ubwoba, ku buryo ngo abantu bari gukina muri season ya gatatu bazahitamo kuba aho kugira ngo bawukine bahitemo kuba ubwabo bakwiyahura. Uwo mukino umeze ute? Ariko nanone bari kuvuga ngo muze kwitonda. Nimba muri kubyibuka neza, ka gahungu ka nimero 333 cyangwa se 333 kari karasize gateye inda uyu mwana w'umukobwa wa nimero 23 cyangwa se 222, bize kurengera bahuriye muri uyu mukino. Ariko se ngo umupangu bafite uraza kuba wabakundira, ko bafite gahunda yo kuba bakora amafaranga ngo bayajyane bajye kurera umwana? Ese ibyo birakunda? Niba baraza kuwutsinda? Ngo bwa bwicanyi mwarebaga mukavuga ngo "Eh, Yesu we," ngo bino bintu ngo birakabije, biriya bintu twose ngo ni urucabana, biriya bintu byose baje kuba babihindura. Iyi noneho muri kureba Squid Game ntabwo ari bya bindi mwazaga muvuga ngo ngera ngo riya danger. Bavuze ati ibi twa tugomba kubikora, ariko nanone leta nyinshi zikora ati biriya ni ugukangurira abantu gukina urusimbi. Aba bakatoya n'ubundi si urusimbi ntiturukina. Buriya iyo uvutse ugiye kuba ku isi ni nk'urusimbi nyine, ubuzima tubayemo ni nk'urusimbi. Iyo ukinye nabi isi iragutwara cyangwa se isi ikakubana mbi. Ati ubuzima tubayemo n'ubundi ni urusimbi. Ati ibi ngibi ntabwo ari ukukangurira abantu gukina urusimbi. Ibintu byo muri kureba, icyo tugusabye kugira ngo urebe indi mikino bagiye kuba bakinisha, ndetse wakomeza ukurikirane video zacu zigiye gusohoka ku bivuga kuri Squid Game, wowe ukana subscribe kugira udushyigikire. Ariko turacyakomeza bya bindi mwajyaga mureba bari gukorera hamwe kuyicira abatarakorera hamwe. Uyu mudirector niwe kuko ati biraza gusaka abantu bakorera hamwe, kuko abatarakorera hamwe bo biraza kurangira ubwo baje kwicwa n'imitima cyangwa se bagira ubwoba biyahure. Ariyo mpamvu bavuze ngo ifilime utuje imyaka 19 ntabwo wemerewe kuyireba, kuko harimo ubwicanyi ndengakamere. Ibi bintu director nawe ubwe yabyivugiye, cyangwa kwa kuri mwabonaga bari kurasagura abantu uko bishakiye, biriya bintu ngo nta mwanya mwinshi uhagije, cyangwa bya bintu byo kuvuga ngo murakina ngo nimutsindwa ngo gutya, oya, ntabwo barasa abantu, ntabwo kurasa abantu ntabwo biriya byiganje muya, ahubwo abantu ubwabo nibwo barasa kuba bavuga ati nkuko twitiyemo kuba twakina umukino cyangwa se twakomeza, natwe gahunda yacu igiye kuba iyi ngiyi. Gahunda aba bantu bafashe ni iyi, ndetse bari kutwereka ku ruhande bavuga ngo director Roger se, ese uriya mugabo Peter n'uyu mugabo bita ajya yitwa Ronald, uyu mugabo yitwa Ronald cyangwa Ronaldo, ntabwo ni kubibuka izina ryiwe, ariko yitwa nimba ari Pete Pearl, ntabwo ni kumwibuka, ariko yakinnye muri Titanic yitwa Jacques, uyu wo mu buryo bwanyu, ariko nimba ari Ronald sinzi. Uyu we muri kureba mu bumoso bwanyu yakinnye muri Game of Thrones, niyo yamumenyekanisha. Hari n'iyindi yakinnye yitwa The Memorial, yitwa Memorial, ntabwo ni kuyibuka, ariko yakinnye muri Game of Thrones. Uyu mugabo we yitwa Peter, uriya wo hirya yitwa Ronald niba ntibeshye. Aba bagabo bafite amafaranga menshi cyane ahambaye mu bijyanye na sinema, bafite n'ibikombe bigiye bihambaye. Ngira ngo uyu w'igikuri cyangwa se uyu yakinnye muri Game of Thrones we hari byinshi byagiye bimugaragaraho. Ejo bundi ari gufata igikombe, hajya kiriya gikombe bacyita gute? Ntabwo nkikuye, ariko na Jackie Chan barakimuhaye. Ariko nanone reka ngire ikintu nababwira. Aba bakinnyi ubwo bose muri kubareba bavuga ngo bari abarokiritse bazakine muri season bita Squid Game, aba bakinnyi ngo muri kubareba umwe muri bo niwe byahamye, undi Netflix yabihakanye. Uyu w'igikuri muri kureba akiri muri Game of Thrones wo mu bumoso bwanyu witwa Peter ntago yigeze agira amahirwe yo kuba yagaragara muri season ya gatatu, kuko uyu mugabo yaravuze ati usibye no kuba nayigaragaramo, nta na kontara bapfa kumpereza ngo nyigaragaremo, kuko nanga muri bwo rw'abanyakora bari gukinamo. Ibyo katubyihorerera. Uyu mugabo se wo muri kureba yakinnye muri Titanic yitwa Jacques, ateretana na Rose, murabona ko amaze gusaza. Uyu mugabo sasa hari amashusho yagiye hanze njye kwereka muri video ikurikira. Uyu mugabo ari we na Jihuni bari kumwe ubwo bari gufata biriya bihembo. Ariko nanone hari amashusho yaje kuba yagaragara uyu mugabo yambaye iriya myenda y'abakinnyi bakina muri Squid Game, ariyo mpamvu abantu benshi bari kuvuga ati uyu mugabo yayigarutsemo muri Squid Game. Hari uruhinja rurimo cyangwa se rwagaragayemo. Abantu benshi bari kuvuga ngo uyu mukobwa uriya muri kureba hejuru mu bumoso bwanyu, ko agakobwa kari gatwite, ngo baragafashe barakabaga, bamaze kukabaga, ariko ntabwo ariko kari gatwite, ariko hari agakobwa kari gatwite ngo baragafashe ngo nyine ngo kabyare muri Squid Game. Uwo mwana ngo nawe yaje kugaragara muri Squid Game. Niko abafana ba Netflix cyangwa se abakiriya ba Netflix nyine b'ingenzi bo ku mutima niko bari kuvuga ati nyamara wabona ari uriya mwana wavukiye muri Squid Game. Abandi Netflix ariko yanze kugira ikintu bitangazaho. Ese Jihu niko yaje guhagarika uyu mukino, yaje kuba yawutsinda cyangwa se uyu mukino azawutsinda? Ntabwo tubizi. Wo gukurikirana n'izindi video ngiye gushyira mu kanya gato, urebe amafaranga bahembwe, abakinnyi bashya bajemo 12 ngo ni bande, abakinnyi bari basanzwe bari abasitari muze filime, byose uraje urabireba. Nimba wararebye filime z'inyakoreya, abakinnyi uraza kuhita uba ureba urasanga ari ibyamamare. Ndakwereka filime bagiye bakinamo n'amaserivi cyangwa se filime zirangira ibyatumye abakinnyi bakundwa. Wese gukanda subscribe kugira mu kanya ninzana indi video uhite uyireba mu ba mbere, kandi ujye ureba amakuru ya filime agiye agezweho. Imana ikomeze kukurinda, turabakunda cyane, bye.